mwongeye kwirirwa abakunzi ba Sinema Jesus Entertainment. Tugiye kurebera hamwe ibintu bitanu wasigarana ku bukwe bwa Meddy ndetse na Mimi. Umuhanzi Bwa Meddy Robert uzwi nka Meddy washyize imbere injyana ya R&B yakoze ubukwe n'umukunzi we Mimi Mayfira ukomoka muri Ethiopia. Bivugwa ko bamaze imyaka itanu batangiye urugendo rw'urukundo rufite igice kinini kitamenywe na rubanda. Meddy imyaka 31 y'amavuko yakoze ubukwe bw'igiciro kinini na Mimi mu birori byabereye muri leta ya Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika tariki 26 Gicurasi 2021. Ubukwe bwa bombi bwitabiriwe n'abantu bazwi mu ruganda rw'imyidagaduro barimo abahanzi, abakinnyi ba filime, ba nyampinga n'abandi barimo ababyeyi, inshuti, abavandimwe n'abandi bashyigikiye intambwe nshya yatewe n'umuhanzi Meddy. Meddy yakoze ubukwe na Mimi nyuma yuko mu kubaza 2020 amwambitse impeta y'urukundo imuteguza kurushinga. Kuri iki cyumweru tariki 26 Gicurasi 2021, Mimi yanditse kuri konti ya Instagram abwira Meddy ko azakomeza kuba mu biganza bye iteka ryose. Meddy bivugwa ko agiye kwinjira mu muziki w'indirimbo zihimbaza Imana, azwi mu ndirimbo zirimo nka Slowly na wamusimbura igaragaramo Mimi barushinze ndetse n'izindi. Indirimbo yabaye intangiriro y'urukundo rwabo yasohotse tariki 9 Mutarama 2017, ikaba imaze kurebwa n'abantu bagera kuri 6,786,000 ndetse n'170,000 kuri channel ya YouTube ya Press One Rwanda. Muri Nzeri 2017 nibwo Meddy yahishuye ko ari mu rukundo n'umukobwa uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yirinda gutangaza byinshi bimwerekeyeho. Yavugaga Mimi w'uburanga ugaragara mu mashusho y'indirimbo yise na wamusimbura, urukundo rwabo rw'igifute rwagiye rushimangirwa n'amagambo meza, amafoto n'ibindi byinshi bashyira hanze. Ku ya 27 Ukuboza 2018 hacicikanye amafoto agaragaza umubyeyi wa Meddy yakirana urugwiro Mimi wamaze kuba umukazana we. Mu kiganiro n'itangazamakuru nyuma y'igitaramo cyiswe East African Party cyabaye tariki ya 2019, Meddy yabajijwe uko umukunzi we yakiriwe mu muryango we, avuga ati barishimye cyane, byose byagenze neza. Ubu rero tugiye kugaruka ku bintu bitanu byaranze ubukwe bwa Meddy ndetse na Mimi. Ku mwanya wa mbere, Meddy yaririmbiwe n'abahanzi bagenzi be aribo Adrien Misigaro, The Ben ndetse na Kate Kavuyo. Ubukwe bwa Meddy bwitabiriwe n'abahanzi batandukanye bakorera umuziki muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika barimo na King James umaze ibyumweru bibiri muri Amerika mu ruzinduko rw'akazi. King James ufatwa nk'umwami n'imitoma yaririmbye mu bukwe bwa Meddy indirimbo y'umudiho ganyobwe iri mu ndirimbo ze zakunzwe yasohoye mu myaka 6 ishize. Umuhanzi Mugisha Benjamin uzwi kandi nka The Ben yaririmbye muri ubu bukwe indirimbo y'urukundo yise Roho Yanjye yasohoye tariki 8 Ukuboza 2016 imaze kurebwa n'abantu basatira gato miliyoni 2 bageze kuri miliyoni 1,919,000 n'abantu 146. The Ben kandi yanateye indirimbo Thank You yakoranye n'umuhanzi bakoranye Tom Close, akaba ari indirimbo yasohotse tariki 26 Ukwakira 2017, ikaba imaze kurebwa n'abantu bagera kuri miliyoni 4,135,333, akaba ari indirimbo zongeye ubushyuhe muri ubu bukwe abasore bakura amakote. Ibirori by'ubukwe byanaranzwe no kuririmba indirimbo za Meddy ndetse Adrien Misigaro yaririmbye indirimbo Nacyo Nzaba yakoranye na Meddy imaze imyaka 6 isohotse. Ku mwanya wa kabiri, Meddy yashyingiwe ashyigikiwe n'abahanzi bagenzi be n'inshuti ze za hafi zizwi. Ubukwe bwa Meddy bwitabiriwe n'abahanzi barimo King James uzwi mu ndirimbo zitandukanye, umuraperi Kate Kavuyo uzwi mu ndirimbo nka Iyaminiye yakoranye na Meddy na Guprefera Alhamdulillah imaze imyaka 10 n'izindi. Umuhanzi M uherutse gusora amashusho y'indirimbo Chaja. Hari kandi umuhanzi mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ariwe Adrien Misigaro uzwi mu ndirimbo Nuhinduka, Shafi uzwi mu ndirimbo Akabanga n'abandi. Meddy na Mimi kandi bashyigikiwe n'umukinnyi wa filime Uwamahoro Malaika n'umugabo we Kaite Shonga, Bahati Grace wabaye Nyampinga w'u Rwanda wa 2009 ndetse n'abandi. Ku mwanya wa gatatu, umugeni yagaragaje kwizihirwa ku munsi udasanzwe mu buzima bwe. Mimi Mayfira ukomoka muri Ethiopia warushinze na Meddy yagaragaje kubyina no kwizihirwa ku rwego rwo hejuru. Amashusho y'amasegonda make yagiye asohoka yafatiwe mu bukwe bwabo agaragaza uyu mukobwa abyina buri ndirimbo yabaga itewe. Yagiye afatana ukuboko na Meddy bakegerana bagafatanya kuririmba bagaragaza ibyishimo bidasaza by'umunsi wabo. Hari naho Meddy afata indangururamajwi akaririmbira umugeni we nawe akamuha mikrofone mu gihe cy'amasegonda make akaririmba. Meddy yagaragaye acinya akadiho ubwo King James yari ateye indirimbo ye yise Ganyobwe. Mimi kandi yagaragaye abyina indirimbo muri Ethiopia yari itewe. Ku mwanya wa kane, abatumiwe bari babujijwe gufata amafoto n'amashusho nubwo byarangiye bayafashe.
Ubutumire mu bukwe bwa Meddy bwari bwihariye. Buri wese yahawe invitation ye abuzwa kuyihererekanya na bagenzi be cyangwa se kugira undi ayisangiza utaratumiye muri ubu bukwe. Tukaba dufite amakuru avuga ko invitation zatangiye kubageraho haburi cyumweru kimwe ngo bukwe bube, ndetse habayeho no koherereza ubutumwa bwibutsa bwa email buri wese watumiye muri ubu bukwe. Niba invitation yahawe umuntu umwe niyari yemerewe kugira undi bajyana nubwo yaba afite umukunzi. Invitation yavugaga ko aho abageni bazakorera ubukwe ariko niyerekane aho baziyakirira kuko bagombaga kubimenyeshwa bahageze. Yavugaga ko kuhagera ari saa 11 z'amasaha zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ikavuga ko nta muntu wemerewe gufata amashusho n'amafoto kuko hari gafotozi wishyuwe uzabasangiza amafoto yafashwe. Nyuma y'ubukwe, Meddy na Mimi bazajya kwiyerekana muri mu miryango yabo mu Rwanda ndetse no muri Ethiopia. Ku mwanya wa gatanu, Meddy na Mimi bagendeye ku ifarashi, Mimi baramuterura. Meddy n'umukunzi we bagendeye ku ifarashi mu kwishimira umunsi wabo. Ifarashi yari ifite ikigare ikurura kijyamo abantu babiri bikurura ibifashishijwemo n'umugabo wari uyitwaye. Amashusho y'amasegonda 16 yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga agaragaza Meddy na Mimi bari mu ifarashi akanyamuneza ari kose bapepera bari mu mbuga yahabereye ubukwe. Bagiye mu ifarashi bafatwa amashusho n'amafoto, ndetse Egide Mbabazi watandukanye na Miss Olore Kayibanda na producer Lick Lick bari mu bafashe amafoto n'amashusho y'ubukwe bwa Meddy na Mimi. Mimi yambaye imyenda y'umuco wo muri Ethiopia ahakomoka, atambirijwe imirimbo y'ubwiza y'agaciro kanini hacurangwa indirimbo zo muri icyo gihugu. Hanyuma abagabo babiri baramuterura bamushyira hejuru asezera kurungano n'ababyeyi. Iyi ni Stream Jesus Entertainment. Kora subscribe dukomeze tugenane 5 kuri 5.